Ese ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana nziza, uri uwera ntuhinduka. Tugushimye ko abanye natwe ukaturinda, tukaba tugeze mu masaha duhumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, tweze utuboneze rwose, tubare ibyaha n'ibicumuro, dukure umugayo wose watugaragayeho, ikizinga n'umunkanyari cyose gikurwe mu izina rya Yesu Kristo. Kimara kutubabariza, ubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, utwemerere ijambo ryawe ritubere impamba muri uru rugendo, kandi unyemerere nkubere mikoro y'ivugire. Buri wese ugiye kuryumva rimugirire umumaro, rigire aho rimukura n'aho rimugeza, mu izina rya Yesu Kristo. Icyo twanze ni ukora k'umwanzi, mu izina rya Yesu Kristo. Duhagaritse ikirogoya zose, dutumiye Mwuka Wera kugira ngo ategeke mu ruhande rwacu. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi bice 46 umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 4. Reka nsome mu izina rya Yesu. Imana niyo buhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya n'aho isi yahinduka, n'aho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengeri, n'aho amazi yaho yahorera akibirindura, n'aho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Imana ni ubuhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ishimwe cyane. Bene data, Imana ni ubuhungiro bwacu. Nta handi ubuhungiro twabukura uretse ku Mana. Nta handi twakura ubuhungiro buhoraho uretse ku Mana. Abantu bagerageza kugira ibyo bahungiraho cyangwa abo bahungiraho, ariko ibyo bijya birangira. Bene data, ndabinginga kugira ngo duhungire ku Mana. Nta handi hantu na hamwe umuntu muri iyi si yabona yahungira. Nta handi muri iyi si umuntu yabona amahoro yuzuye uretse kwa Data wa twese. Imana ishimwe cyane. Birakwiye ko duhungira ku Mana. Mwene data, ndakwinginga hungira ku Mana. Ndakwinginga hungira ku Mana, kuko ushobora guhungira ku nshuti, ushobora guhungira ku babyeyi, ushobora guhungira ku bavandimwe, ariko bajya bananirwa. Ariko Imana yacu ntiginanirwa. Imana yacu ihoraho iteka, Imana yacu ntigihinduka. Ushobora guhungira ku muntu, ariko abantu barahinduka. Bene data, nimureke tuhungire ku Mana, twiringire Imana yonyine, twe kugira ikindi twiringira, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo wiringire Imana n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Bene data, ndabinginga nimureke twiringire Imana, twihungire ku Mana, twe kwishingikiriza ku kintu icyo ari cyo cyose, twe kwishingikiriza ku muntu uwo ari we wese, kuko wishingikiriza ku cyubahiro kikarangira, wishingikiriza ku mafaranga akarangira, wishingikiriza ku butunzi bukarangira, wishingikiriza ku bakomeye bikarangira, ariko Imana yacu nta wayihungiyeho uzakorwa n'isoni, nta wayiringiye uzakorwa n'isoni. Ndagira ngo mbabwire ngo ikindi kintu umuntu yakishingikirizaho cyose, icyo ari cyo cyose atari Imana, icyo cyose ni umusenyi. Bene data, nimureke duhitemo neza, duhungire ku Mana, kuko ku Mana hari ubuhungiro bw'igihe cyose. Imana ishimwe cyane. Hari ubuhungiro, oh haleluya, hari ubuhungiro tuba tugoswe n'amaboko y'Imana, aho umwanzi atabasha kugera. Imana ishimwe. Nubwo yagira icyo dukoraho, ariko ibyo ngibyo bifata ubusa. Imana ihabwa icyubahiro. Nimureke rero duhungire ku Mana yacu, kandi Imana yacu mumenye yuko ari imbaraga zacu. Oh haleluya. Dufite Imana, dufite umwami, dufite Imana, dufite umutware w'abatware.
n'ubutware, dufite Imana, dufite umutegeka w'isi n'ijuru. Imana yacu irashoboye, Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu haleluya irarenze, irakomeye cyane, yitwa ishobora byose, ni umukozi w'umuhanga, ni igitangaza, ni uwera wa Isiraheli, ni Imana idahinduka. Haleluya, ni rubasha. Imana yacu ishobora byose, Imana ishimwe. Imana iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo tuyiringire. Imana yacu ifite imbaraga. Haleluya, ibintu byose byo mu isi ni ubusa imbere yayo. Imana ishimwe. Abantu bose bo mu isi ni ubusa imbere yayo. Imana ihabwa icyubahiro. Ngo Nebukadinezari ngo avuye mu ishyamba, ubwo ngo yari yishyize hejuru, ngo Imana imwohereza kurisha mu ishyamba nk'inyamaswa. Ngo umunsi umwe, haleluya, imyaka 7 ishize, ngo yubura amaso areba mu ijuru, ngo aravuga ngo Mana, ngo menye ko ntawe uhwanye nawe. Haleluya, ngo uri Imana ikomeye, ngo abo mu isi bose ngo babona nk'ubusa. Imana itugirire neza, ngo uri Imana ikora icyo ishatse mu gihe ishakiye, ngo iyo ugiye gukora nta gukoma mu nkokora, ngo kandi nta nukubaza ngo urakora ibiki. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Imana twikomeje irakomeye. Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu irashoboye, Imana yacu n'umukozi w'umuhanga. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo tuyikomezeho, kuko nituyikomezaho ni ukuri ibintu byose bizagenda neza. Nituyikomezaho ntabwo tuzakorwa n'isoni, nituyikomezaho tuzagenda ntituzananirwa. Imana ihabwa icyubahiro. Ngo Imana ngo numufasha ngo utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ihabwa icyubahiro. Imana igibana natwe mu byago no mu makuba. Imana igibana natwe tugeze mu bikomeye. Imana igibana natwe tugeze mu miyaga. Imana itugirire neza. Imana igibana natwe imirabari myinshi. Imana yacu irashoboye bene data, nimureke tuyiringire. Numufasha utabura kuboneka mu makuba no mu byago. Imana yacu tuba bugufi, Imana yacu twegere kurusha imyambaro twambaye. Nimureke tuyiringire. Imana itugirire neza. Imana yabanye na Yobu, Yobu ageze mu bikomeye, Yobu ageze ahantu habi, Yobu inshuti zamwihakanye, Yobu umugore watangiye kumubwira ngo ihakane Imana. Imana ikomeza kubana na Yobu, kandi Yobu nawe arakomeza arakiranuka. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ibyo tunyuramo byose twubaha Imana, ibyo tunyuramo byose dukomeze dukiranuke, kuko n'iby'igihe gito bizarangira. Umubabaro uzashira, ibyago bizashira, amarira azashira, agahinda kazashira. Imana itugirire neza. Nimureke dukomeze twubaha Imana mu byo twanyuramo byose, kuko Imana ibiri kumwe natwe. Ngo numufasha utabura kuboneka mu makuba no mu byago. Imana ituba bugufi. Erega bene data, impamvu yemera ko tubinyuramo ni ukugira ngo ituremere ubuhamya. Impamvu yemera ko tubinyuramo ni ukugira ngo idukomeze, tuzakomeza abandi. Ibyo Imana iri kukunyuzamo, ibyo uri kwemera kunyuramo, ndagira nkubwire ngo ntabwo uzabipfiramo, kuko numufasha utabura kuboneka no mu makuba no mu byago. Izajya kuba hafi nk'uko yabaye Yobu hafi. Yobu yari amerewe nabi, ababajwe n'umubiri, yabuze buri kintu cyose, yabuze abana be, yabuze ibyo yari atunze, yabuze abagaragu, ariko Imana ikomeza kubana nawe. Imana ishimwe cyane. Mwene data, ndagira nkubwire ngo nawe ibyo uri kunyuramo, ibikugoye, ndagira ngo utangarize ngo Imana numufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba, numufasha utuba bugufi. Humura, Imana iri kumwe nawe kandi izakugirira neza. Imana ishimwe. Mwumvishe ubwo Yesu yari ari kumwe n'abigishwa be, ngo bari mu bwato, ngo Yesu ngo asa nk'usinziriye, ngo umuyaga n'umuraba biba byinshi, ngo barangije bariheba, ngo batangira kuvuga ngo turapfuye, ngo baragenda baramukangura, ngo arangije ngo abyutse. Haleluya, ngo abwira umuyaga uramwumvira. Imana yacu ijya
ibwira imiyaga ikumva. Imana yacu ijya ibwira imiraba igahagarara. Imana yacu ijya ibwira ibibazo bigahagarara. Nimuyizere, mwifate nk'inyembaraga, muyiringire, nanjye nyiringire. Nawe yiringiye uzakorwa n'isoni, kuko irashoboye, irakora. Imana ishimwe. Imana yacu irakora bene data. Imana yacu irakora. Ngo Yesu barangije ngo baramubaza, ijambo ry'Imana nasomye, hari umwana ngo wavutse ari impumyi, ngo noneho ngo abigishwa baramubaza ngo ese ngo uyu mwana ngo ni iwabo bacumuye ngo cyangwa niwe wacumuye? Ngo arangije ngo aravuga ngo ari iwabo, ngo nta wacumuye, ngo ari uyu mwana ngo ntiyigeze acumura, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Imana ishimwe. Mwene data, ndagira nkubwire ngo ibyo uri gucamo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri wowe, ni ukugira ngo haleluya, Imana ikuremere ubuhamya. Humura rero, ntabwo uzabipfiramo, ntabwo uzabigwamo. Nubwo ubona bikomeye, nubwo ubona bikugoye, ntabwo uzabipfiramo. Imana yacu ni umufasha utabura kuboneka mu makuba no mu byago. Imana iri kumwe nawe, nubwo biri gufata ku mubiri, ariko ubugingo ni buzima. Imana ihabwa icyubahiro, izagukuramo ubundi ube igikoresho kizima gishimwa n'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana itugirire neza. Bene data rero, mwikiheba, mwikitotomba, mwicika intege. Imana yacu irashoboye. Wari uri kwibaza ngo ese Imana iranzi? Wari uri kwibaza ngo ese Imana yaranyibagiwe? Mwene data, ndagira nkubwire ngo ntabwo yakwibagiwe. Ijya yemera ko umuntu abicamo, ariko aba ari ukugira ngo imirimo y'Imana igaragarizwe muri we. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo ijambo ry'Imana rindi nasomye, ngo Yohana ngo mubatiza ngo ari muri nzimbohe, ngo ubundi ngo arangije ngo yumva aho Yesu yarara ari kwigisha, ngo atuma abigishwa be ngo nimugende mumumbarize ngo se ni wowe ngo cyangwa nundi ngo tumutegereze. Ngo Yesu ngo arangije ngo aravuga ngo nimugende mumubwire ibyo mubonye, ngo ibirema birahaguruka, ngo impumyi zirahumuka, ngo abadayimoni barakira, ngo ubundi ngo mumubwire ngo ariko ngo hahirwe ibyanjye bitazagusha. Mwene data, Imana ijya yemera ko bitugeraho. Imana ijya yemera ko umuntu aca mu ntambara. Imana ijya yemera ko umuntu aca mu bibazo, ariko Imana igira impamvu yemera ko umuntu abicamo. Imana igira impamvu yemera ko bikugeraho. Ni uko iba ifite icyo ishaka gukora, ni uko iba ifite icyo ishaka kurema. Ihanganira igicuku, utegereze igitondo. Ihangane mwene data, Imana yacu iracyakora kandi irashoboye. Nubwo uri kubona bikomeye, ariko iri kumwe nawe, ntabwo uzabipfiramo. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga. Humura, kandi ngo haracyari ibyiringiro ko nubwo igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Humura, Imana iri kumwe nawe. Ni ukugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri wowe. Imana itugirire neza, Imana itwiteho, kandi Mwuka Wera akomeza tuganze. Ngo niki gituma tutazatinya naho isi yahinduka? Bene data, nibyo nababwiraga, ntabwo dukwiye gutinya, ntabwo dukwiye gutinyishwa n'ibyo turi kunyuramo, ntabwo dukwiye gutinyishwa n'imiraba, kuko ibyo byose Imana twizeye, haleluya, Data wa twese abirusha imbaraga. Imana ishimwe. Data wa twese abirusha ubutwari. Data wa twese ari hejuru ya byose. Data wa twese ajya ategeka bikamwumvira. Humura rero, witinyishwa nuko hari ibihindutse, witinyishwa nuko hari ibikomeye. Data wa twese arabirusha imbaraga. Imana ishimwe. Ngo naho imisozi yakurwa hayo ikajyanwa imuhengeri, naho amazi yaho yahorera akibirindura, naho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Bene data, ndagira ngo mbatangarize ngo witinya mwene data, witinya nubwo ubona bikomeye. Naho imisozi yakurwa hayo ikajyanwa imuhengeri, naho amazi
yaho yahorera akibirindura. Nubwo byaba bibi cyane, nubwo wabona bikomeye, ndagira nkubwire ngo iyo bibaye bibi Imana iba igiye gukora igitangaza. Humura rero, uko byaba bimeze kose, ibyo waba uri gucamo byose, ndagira nkubwire ngo uyitinya, kuko Imana twizeye iri hejuru ya byose. Imana twizeye ishobora byose, kandi ikibazo ufite ni ukuri ni gito kurusha Imana twizeye. Imana yacu twizeye ni umukozi w'umuhanga, ni Imana ishoboye, izabigenza neza. Wirebe uko bikomeye, wirebe uko byakuruhije, ahubwo tumbira Imana niyo gisubizo. Tumbira Imana irashoboye, tumbira Imana irakora, izabigenza neza, kuko nta kijya kinanira, nta kijya kinanira Imana. Mwene data, humura, witinya, kuko Imana yacu ni umukozi w'umuhanga, kandi izabigenza neza. Imana itugirire neza. Mwuka Wera akomeza abiteho, Mwuka Wera akomeza abagenderere. Kandi bene data, ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo nk'uko umushumi ufata mu rukenyerero, oh haleluya, Imana ishimwe, ngo nk'uko umushumi ufata mu rukenyerero, ngo niko Uwiteka yikomejeho abe. Haleluya, haleluya. Mwene data, icyo usabwa ni ugukiranuka, naho ubundi Uwiteka yikomejeho abe. Ntabwo uzakorwa n'isoni, nta wiringiye Imana uzakorwa n'isoni. Ni ukuri, nimukomeze muyiringire kandi mukomeze muyizere, kuko irashoboye, nta kijya kinanira. Imana ibampere umugisha. Ndabwira n'umutari wa Yesu Kristo, umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, igihe ni iki, mwakire Yesu Kristo akubera umuyobozi, akubera umujyanama, akubera inshuti. Ntabwo uzicuza kumukurikira, kuko niwe tuboneramo ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Imana ibampere umugisha. Reka dushime Imana kubw'iri jambo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye kuri Imana igira neza. Oh haleluya, icyubahiro ni icyawe. Twumvishe ijambo ryiza, oh haleluya, rihumuriza imitima yacu. Ijambo ryawe ratubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ngo ni imbaraga zacu, ngo n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Data, natwe twarakubonye, dufite ibihamya, waraturengeye, wabanye natwe, waratwiyeretse. Oh haleluya, abankurikiye bana nabo bagirire neza, ubarwanirire rwose, babere maso kandi babere ku rugamba. Oh haleluya, buri wese uko agukeneye akubone, mu izina rya Yesu. Mana, bagufate nk'umunyembaraga, bakwiringire wenyine, bo kugira ikindi bishingikirizaho, kuko ibindi byose ni umusenyi. Ariko Mwami, ndabingingira kugira ngo Mwami, buri wese umwiyereke, uko agukeneye akubone, kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo nk'uko umushumi ufata mu rukenyerero, ngo niko Uwiteka yikomejeho abe. Mana, ndakwinginze, nabo babe bugufi mu byo bari gucamo, mu ntambara no mu makuba, bibagoye byose ubiyereke rwose. Ubabaye ubane nawe mu izina rya Yesu. Urwaye umukize, ufite intimba n'agahinda umuhamuro we mu mutima. Urakoze Mwami, ukomeza wagura umurimo wawe Mwami, ugabanya abarimbuka, wongera abakizwa. Icyubahiro ni icyawe, ubu n'iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibampere umugisha, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho utaha. Bye.